mama yambye afite imyaka 15 papa yari afite 17. Papa ngo yaje kuva muri ako gace yararimo aragenda Bujumbura mu rwego rw'uko hari amakuru yari amugezeho yuko bagiye kumufungisha yuko yateye inda umwana w'abandi. Rero ni muri ubwo buzima navukiyemo, nkura nyine nitwa Ikinyendaro, kwa kundi umwana akinira ku bibero bya mama we, kwa kundi umwana atamba ahamagara mama, bye ntago nabyigeze. Narimbuze urukundo rw'ababyeyi bambyaye. Mama we yabaga aho ngaho Bujumbura, ko namenye yuko ari we mama nubwo atari we wandeze, ariko namenye ko hari. Ariko nzamukana urwango rwo kumwanga. Urumva nazamutse papa ntamuzi. Wakuze ubanga? Nakuze ntawe nkunda. Mu myaka 7 papa nibwo namubonye. Ari we Rwagihuta. Turahoberana. Ijambo yarambajije ngo witwa ndi. Noneho nanjye kubera yuko bamaze kumbwira ko ari we papa, tangije ndamugana none se ko bambwiye kuri papa wanjye ku cyumo papa atamenye izina ry'umwana we. Uwo mwanya mubwiye gutyo araturikararira. Twageze mu Rwanda ntago nabashije kumubona. Nabonaga umusirikare wese ufite imbunda wirabura, urumva naye namubonye ndi muto. Gupfa guhita mwibuka ntago byari byoroshye. Kandi nari mubonye bwa mbere, aribwo mubonye kuva mvutse, arangije ahita nsezera. Mubona rimwe ansezeraho rimwe. Hanyuma igikomere kirakomeza, numva ndababaye, n'ubundi numva ndavuga ngo birashoboka ko wamugani ko Ikinyendaro atari ikinyamugisha, nta gaciro gifite. Ikindi gikomere naje kugira rero ni cya mama umbyara. Baragenda kumba abantu bamujyanye mu bantu bitwa Barungi. Akimara kugerayo bamusaba imfura. Iyo mfura y'akabarigi. Bo bari bamutumye ko aza kugufata kujyane. Ya kanjyanayo akajya kumurika. Akamurikira abo badayimoni. Muri make nka BigTown. Bigeze ninjoro ngiye kumva numva ari haransiga amavuta. Numva ari haransiga umubiri, ndakanguka ndabonje namuga nti fine urankorera ibiki. Kuko umva sinamwitaga mama. Ninjoro ndibwa mu nda harandya. Nyuma y'iminsi 2 nari natangiye gukama amaraso. Inda iratangirira byimba, barangije bagiye kumpima inda yabyimbye, babona ngo ni ikibyimba kirimo cyavuye mu rubavu rumwe kigera mu rundi rubavu. Ndamugane dukomeze tujye kwa nyogokuru mbe ndyamye. Nontoge ninjira mu cyumba nk'umuntu ugiye kuryama kuruhuka. Ku manywa y'ihangu saa 6. Nkigera mu cyumba mpasanga umwijima utabaho. Noneho nibaza impamvu ku manywa y'ihangu icyumba kitabona kandi idirishya rikinguye. Uwo mwanya ngiye ko mbona ikintu cy'igikecuru kije n'uburakari n'umujinya kinkubita urushyi. Uwo mwanya mvuze induru. Ibyakurikiyeho naje kubibwirwa nyuma maze gukira. Kumugwa nkimara kubona iki gikecuru nahise nsara. Rwagihuta uwo mwumva si igikoko, Rwagihuta uwo mwumva si igisimba, Rwagihuta uwo mwumva ni intwari, intwari ishange yitangiye u Rwanda. Ndacheka ko mumeze neza cyane kandi mukamurimo kwicana BigTown TV. Ni nkuko bisanzwe kuri BigTown TV cyugomba gukora no gukanda subscribe kuba tarayikandaho maze mukurikirane izi gahunda zacu za buri munsi. Uyu munsi nasuye umumama wacu no kugira ngo tuganire ibintu byinshi bitandukanye. N'umumama wakuze akurana ibikomere byinshi cyane mu buzima bwe, araza kudusangiza ubuhamya bw'ubuzima bwe n'ibindi byinshi bitandukanye. Turaza kuganira nawe nimba hari icyo uri bushatse kutubwira cyangwa kugira icyo wongera mu nkuru yacu, watwandikira hariya hasi kuri comments maze bikagenda neza cyane. Uyu mama yitwa Rwagihuta. Iri zina abantu benshi bakunze kuribazaho ibintu byinshi, araza kudusobanurira kubera icyitwa Rwagihuta n'ibindi byinshi bitandukanye. Yakuze yitwa Ikinyendaro n'ibindi byinshi bitandukanye. Ni byinshi ntago twabisubiramo byose, ariko kubera ko turi kumwe aka kanya kuri camera za BigTown TV, reka tumuhe ikaze. Ibindi byose araza kubitubwira ni mukanya gatoya. Ikaze mu wacu. Murakoze cyane. Amakuru ni meza. Wasuhuza bari barimo kurikirana BigTown TV? Muraho mwese, ndabasuhuje. Mugira amahoro y'Imana. Ego. Yes, Rwagihuta ninde? Iryo zina abantu nabo bakomeje kwibazaho ibintu byinshi, warisobanuramo gatoya.
yego nitwa Mignone Rwagihuta, hanyuma Rwagihuta ni papa umbyara, niko yitwaga ariko ubu ntabwo akiriho. Okay. Ko kenshi umuntu yumvishe ngo Rwagihuta ahita yibaza impamvu ni iyihe? Ntabwo nzi impamvu bibaza kuri Rwagihuta kuko ni izina nk'ayandi yose. Ntabwo nzi impamvu babyibazaho, ariko ni umubyeyi wambyaye. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo ni amateka maremare. Ni amateka maremare. Cyangwa ni ukubera ya ndirimbo harya ni yande ngo Rwagihuta. Yego sister wacu, nyuma y'ibyo byose Rwagihuta uko ariko kose ariko ni izina kandi ni izina ryiza cyane. Reka tugaruke noneho ku mateka y'ubuzima bwawe kuko nicyo kintu gikomeye cyane ushaka kudusangiza uyu munsi. Yego. Wavukiye hehe, wakuriye hehe? Amateka yanjye navukiye i Burundi, hanyuma ababyeyi banjye papa na mama yambyaye afite imyaka 15, papa yari afite 17. Bari bakiri bato ya bose ari abana, ari abanyeshuri, muri bya bindi muri iki gihe bita ngo ni inda zitateguwe, ariko kera byitwaga ibinyendaro. Mu gihe cyanjye rero ntago byari byoroshye, byari bikomeye. Iyo umukobwa yatwaraga inda byabaga ari amahano bikomeye cyane, ku buryo nk'abari bafite inka batunze bavugaga yuko icyo kinyendaro gishobora kumara inka kuko cyazaga nyina atari umugisha. Rero ni muri ubwo buzima navukiyemo, nkura nyine nitwa ikinyendaro mu buzima bukomeye butoroshye. Hanyuma bakimara kumenya ko mama atwite, muzehe ubyara mama yari yishoboye, rwari urugo rwishoboye. Byo muri iki gihe numva bavuga ngo ni urugo rudasaba umunyu. Buranga urugo rudasaba umunyu ngo baba ari abantu bifashisha. Hanyuma rero aza kumenya yuko umukobwa we yatwaye inda, amenye ko yatwaye inda biramubabaza. Urumva nk'umubyeyi ntago yari kureka kubabara, arababara cyane cyane, ariko nkuko n'uyu munsi nta mubyeyi wishimira ko umwana we atwarira inda mu rugo. Hanyuma rero ababyeyi babyara mama n'ababyara papa bari baturanye, ari abaturanyi. Hanyuma muzehe uza kubyara mama aza kumenya nyine ko umukobwa we atwite, arababara cyane, biramubabaza cyane, ariko bya bindi birenze kuko urumva yari amusebeje. Hanyuma afata umwanzuro, aravuga ati ntabwo umwana yabyarira ahangaha. Mbese reka sinzi uko nabivuga, nkuko umuntu ashobora kuba ari Icyangugu abandi bari hano i Kigali, reka bari ko mbivuga. Hanyuma afata umwana we ari we mama, amukura muri ako gace ko mu giturage, amwohereza mu mujyi wa Bujumbura. Amuha mukuru we kugira ngo bagende, mbese ashaka aho abagiye, amakuru yo kuguma gucicikana ko atwite, nubwo bitareka kuvugwa, ariko burya iyo umuntu bagumya kumubona birushirizaho kuvugwa cyane. Amwoherezayo, babakodeshereza inzu babayo, ariko aho mariye gukurira maze kumenya ubwenge kugeza ino saha, ntabwo jewe aho mvuka kwa mama cyangwa kwa papa bigeze bampa ayo mateka, ahubwo abaturanyi nibo bagiye bambwira uko ibintu byagiye bigenda. Urumva akimara kumenya yuko umwana w'umuturanyi we yateye inda umukobwa we, yarababaye, byanze bikunze nk'umubyeyi ntabwo byabuze kumurakaza. Papa ngo yaje kuva muri ako gace yari arimo, aragenda ajya i Bujumbura mu rwego rw'uko hari amakuru yari amugezeho yuko bagiye kumufungisha yuko yateye inda umwana w'abandi. Ava muri ako gace aragenda, hanyuma igihe cyo kuvuka kwanjye maze kuvuka,
mama ahita nzanira nyogokuru na muzehe. Ntago mama yigeze andera. Kwa kundi umwana akinira ku bibero bya mama we, kwa kundi umwana atamba ahamagara mama, bye ntago nabyigeze. Ntabwo nigeze nigera kumenya papa cyangwa menye mama, kuko mama yari yaragiye. Papa nawe urumva muri ako gace ntiyongeye kuhagaruka. Hanyuma naje kwisanga menye ubwenge ndi kwa nyogokuru ubyara mama. Niho nakuriye, niho narerewe, niho naherewe ikinyabupfura. Ariko ngitangira kumenya ubwenge, ndashaka kuvuga ku bikomere cyane nagiye mpura nabyo. Ngitangira kumenya ubwenge, abana twakinaga bo byanze bikunze bashobora kuba barumvaga iwabo babivuga. Twarakinaga bakambwira ngo erega wowe ngo uriya wita mama wawe ntago ari we mama wawe, uriya wita papa wawe ntago ari we papa wawe, wowe uri ikinyendaro. Ku buryo twabaga turiho dukina bakambwira ngo barababwiye ngo ntibagakine n'ikinyendaro ngo kitazabigisha imico mibi. Nkurira muri ubwo buzima, ariko kubera yuko urugo nabagamo rwari urugo rwifashije, ntacyo kurya naburaga, ntacyo kunywa, bwari ubuzima mu buzima busanzwe, nta kibazo cyari gihari ku buryo wavuga ngo wenda ngo ubuzima burakakaye. Oya, ubuzima bwari bwiza, dufite buri kimwe. Ndagira ngo mbwira badukurikiye baro batwumva, ushobora ko ufite buri kimwe ariko hari icyo ubura muri wowe mu mutima wawe. Narimbuze urukundo rw'ababyeyi bambyaye, narimbuze gusanganira umubyeyi aje ansanga, narimbuze kwisanzura kuri papa na mama, narimbuze urukundo rw'ababyeyi bambyaye. N'abandi twari kumwe ntako batagize bararumpaye. Ariko kumva amateka yo kumva ko ndi ikinyendaro bikomeretsa umutima wanjye, birambabaza ku buryo ndabyibuka nari mutoya, ariko najyaga mfata igihe kugira ngo mbashe kurira, nkanga kuririra aho ngaho kugira ngo ntababaza bandera kandi nta kintu batakoze. Nkajya ahantu mu ishyamba, ari ahantu twajyaga dutora inkwi sinzi niba muzizi. Nkajya muri iryo shyamba, nari nzi kurira igiti cyane. Nkurira igiti nkagera hejuru cyane, hejuru mu bushorishori, hejuru handi n'umuntu uri hasi atari bumbone. Bo bari bazi ko ari ugushaka gutora inkwi zikomeye. Ariko nagerayo nkarira, amarira kaza, nkarira, nkumva ko umubabaro wanjye ngomba kuwutura aho ngaho muri icyo giti. Nkarira koko, narangiza nkafata umupanga cyangwa se umuhoro, nkatema ibiti nkabamanurira, nanjye nkimanurira. Ariko ubwo gihe cyabaga kinjyanye kwari ukurira, kugira ngo ntagira umuntu nereka umubabaro wanjye. Ariko nkumva mfite agahinda muri jye ko kwitwa ikinyendaro. Birambabaza bijyana, nkajya nibaza ngo kuki ari jyewe, kuki byambayeho gutya, kuki jyewe papa na mama batigeze babana. Ese habaye wigeze ubamenya se? Yego, narabamenye. Narabamenye. Mama we yabaga aho ngaho i Bujumbura, twebwe turi ahantu hitwaga Imushiha. Ariko nyine amakuru n'ubundi urumva ko namenye yuko ari we mama, nubwo atari we wandeze, ariko namenye ko ahari. Ariko nzamukana urwango rwo kumwanga, nzamukana kumva yuko nta rukundo ari data ari mama, nta numwe bajya kumbyara, ntabwo bari babifite mu mugambi. Bambyaye bibatunguye, bambyaye batabishaka, aricyo cyatumye batanyitaho, aricyo cyatumye batabana nanjye. Bo bigeze babana, gukomeza kubana nk'umugore n'umugabo? Ntago bigeze babana. Urumva ni kwa kundi umuhungu n'umukobwa bakundana rwa rukundo rudafite intego. No muri iki gihe barabikora. Rwa rukundo rudafite intego, mukaza kwisanga mwakoze amahano, reka bari ko mbivuga, mukisanga mwaryamanye, ugasanga wamuteye inda, kandi ukamutera inda udafite ubushobozi bwo kuba mwahita mubana, cyangwa se nta na gahunda mwigeze mupanga yo kuvuga ngo uko biri kose nubwo ndyamanye nawe ikizaba icyo ari cyo cyose tuzabana, turera n'abana tuzabyarana. Ntabwo hagati yabo icyo kintu kigeze kibaho, ndabyibaza. Ubwo urumva nakuriye aho ngaho, nkurira kwa muzehe na mukecuru, barankunda pe, bampa urukundo.
bangira umwana wabo urukundo rwose rwari rukenewe ndarubona ariko jyewe nsigarana igikomere cy'impamvu ki ababyeyi banjye ntababona ndakura njya mu ishuri nk'uko bisanzwe nko mu myaka 7 urumva nazamutse papa ntamuzi wakuze ubanga nakuze ntawe nkunda nta rukundo numva ko bamfitiye wigeze kubonana nabo kabagaragariza emotions zawe muri iyo myaka ntabwo twigeze duhura kuko urumva mama yahise agenda nyuma yaho aho mariye kumbyarira arongera abyara undi mwana w'umuhungu ku wundi mugabo nawe amaze kumubyara muzanira mama we ari we nyogokuru wacu nyogokuru wacu aturera araturera pe yarakoze araturera hanyuma mama arongera arigendera aragenda arongera ashaka undi mugabo wa gatatu ariko we barabanye mu nzu we bahise babana ubwo urumva amaze kubana n'uwo mugabo ngo umugabo ntiyigeraga amwemerera yuko ashobora kuza kureba abandi bana yabyaye ntago yabimwemereye yaramubwiye ati guma aha urera abo tubyaranye nukenera kugira aho ujya nukenera kugira gute mbese ubwo niko nakuze numva bivugwa jewe rero nkura numva yuko aho yagiye ari bakunzi ari bahaye agaciro nkura n'igikomere uburibwe ntashobora gusobanura uburibwe ntasobanurira umuntu uwo ari we wese mu myaka 7 urumva nakuze bambwira abaturanyi n'abaturanyi babimbwiraga bambwira yuko papa yatorotse akagenda akimara kumenya ko yateye inda mama agatoroka akajya i Bujumbura ngo yari yumvise amakuru yuko umusaza ngo yarakaye ndetse no kumufungisha bishobora kubamo ubwo rero ahita afata umwanzuro wo gutoroka aragenda hanyuma ubwo urumva niba ayo makuru yarageze kuri papa yageze no ku babyeyi be mu makuru numvise maze kumenya ubwenge mu makuru natangarijwe hahise haba amakimbirane hagati y'imiryango yombi habamo kutumvikana kubera icyo urumva niba umuntu yumvise yuko umwana uriho umuhiga undi nawe akaba babaye yuko wamutereye inda umukobwa urumva hagati aho ntago habayemo umwuka mwiza jewe rero nzamuka numva ayo makuru ariko ntegereza yuko ababyeyi bandera cyangwa se abavukana na mama hari ugira icyo ambwira nta kintu bantangarije ariko je nibaza ko mu kutabintangariza bangaga yuko nshobora kugira ibikomere cyangwa se kuko na nkiri umwana jewe niko mbyibaza ubu ngubu aho mariye gukurira bangaga yuko nshobora kubabara mu myaka 7 papa nibwo namubonye ari we Rwagihuta niwe namubonye ndamubona icyo gihe urabizi muri 90 u Rwanda abantu babaga hanze bifuzaga kuba bataha bifuza kuba baza mu gihugu cyabo hanyuma hakavamo abasore n'abagabo baza gutabarira u Rwanda icyo gihe rero nibwo papa namubonye yazanye n'abandi bagenzi be bagera muri 4 aravuga ati nubundi aho ngiye sinzi ko nshobora kuzabaho niba uyu musaza kimfitiye uburakari reka ngeyo ndebe azana n'abandi hanyuma akimara kuhagera bamwakirana urugwiro bamwakiriye neza ikigaragara nuko ari amagambo bavugaga bitari ukuri arangije akimara kuhagera nanjye inyuma aho ngaho abana baca inyuma mu gikari barambwira bati noneho minyo noneho wabera noneho papa wawe nawe araje noneho papa kubyara noneho araje numva umutima urakubise numva ibyishimo bivanze n'umubabaro biraje urumva byose biravanga ngiye kubona mbona twebwe icyo gihe imyenda myiza twayambaraga kuri Noheli no kuri Bonane ngiye kubona mbona abo mu rugo bagiye muri varisi bakuyemo agakanzu keza udukweto twiza baranyambitse urumva cyari ikirori barantungira urutoki muri abo bantu barambwa turamugabo uri hagati wirabura niwe papa wawe baramfata baranjyana nkimara kumwegera turahoberana ijambo yarambajije ngo witwa ndi noneho nanjye kubera yuko
bamaze kumbwira ko ari we papa tangije ndamuga none se ko bambwiye kuri papa wanjye ku cyuma papa atamenya izina ry'umwana we uwo mwanya mubwiye gutyo araturika ararira agira umubabaro biramubabaza cyane ararira urumva yari afite byinshi bimuriza wenda kuba ngejeje imyaka ingana gutyo atanzi kandi bavuga ko yabyaye umukobwa basa mbese baramubwira bati yagiye mu nda agaruka ari wowe Rwagihuta murasa fotokopi ngiye kubona mbona araturitse ararira arampobera nshyira mu gituza ararira amara umwanya mfashe ariko ngewe ko nari umwana nkaseka hari umuntu w'umugabo uri hurira nkumva birancanze hanyuma uwo mwanya afata intebe nyinshi ziruhande hari n'abandi bantu duhita turaganira igitaramo kibaho mfite n'indirimbo nahimbye y'ubuzima bwanjye turaganira arambwira ati rero tugiye gutabara urabizi ko aha hantu turi si mu gihugu cyacu ariko ndagusezeranyije imbere yawe n'imbere y'ababyeyi tukimara gutaha mukimara kuva muri iki gihugu cy'amahanga ndagusezeranyije uzabana na papa wawe kuko ndagukunda nibwo nari numvise noneho aturukije mu kanwa kuko aribwo nari mubonye arambwira ati ndagukunda mfura yanjye arangije tumaze gutarama igihe kiragera arasezera n'abandi bagenzi be kuko byari ngombwa ko bagomba kugenda arasezera aragenda twageze ahantu mu gashyamba nakundaga kubyina kuva kera tugeze ahantu mu gashyamba sinteze kubyibagirwa anterera indirimbo ndabyina ansezeranya ngo umusirikare wa mbere mukigera mu gihugu cy'u Rwanda umusirikare wa mbere uzabona azaba ari jyewe zaba ari jye nzabanje kugufata nzishimira kubana nawe nyuma y'aho ngaho rero ntabwo naje kugira amahirwe tugeze mu Rwanda ntabwo naje kugira amahirwe ariko hagati aho naririmba ko karirimbo ho gato Rwagihuta uwo mwumva si igikoko Rwagihuta uwo mwumva si igisimba Rwagihuta uwo mwumva ni intwari ishange yitangiye u Rwanda ndabyibuka ihari akazuba keza k'agasusuruko nicariye mu marembo nikinira udukino tw'abana ngo nuhubura amaso mbona umugabo wirabura maze azana ingoga aca bugufa mpoberana ubwuzu amarira yisuka turicara turaganira nuko igitaramo kirarimbanya maze aranyegera aranganiriza ati imfura yanjye ngiye gutabara ariko umusibone ejo bundi nzakabya inzozi nze mbavana ishyanga ngaradusezera ajya gutabara nuko urugamba rurarimbanya intsinzi iraboneka u Rwanda rurabohorwa abari ishyanga dutahe Rwanda Rwagihuta uwo mwumva si igikoko Rwagihuta uwo mwumva si igisimba Rwagihuta uwo mwumva ni intwari ishenge yitangiye u Rwanda njyewe ntiwarenze ku ikotaniro ushaka umutuzo none uraganje irugira Imana agutuze heza nkotanyi cyane ntiduteze na rimwe kukwibagirwa
Rwagihuta uwo mwumva si igikoko, Rwagihuta uwo mwumva si igisimba, Rwagihuta uwo mwumva ni intwari, intwari shenge yitangiye u Rwanda. So lovely. Indirimbo nziza cyane, uzi no kuririmba cyane. Urakoze cyane. Ayo niyo mateka twageze mu Rwanda, ntago nabashije kumubona ku buryo niba nabyita nk'ihahamuka simbizi. Nabonaga umusirikare wese ufite imbunda wirabura, urumva naye namubonye ndi muto. Gupfa guhita mwibuka ntago byari byoroshye, kandi nari mubonye bwa mbere, aribwo mubonye kuva mvutse, arangije ahita nsezera, mubona rimwe ansezeraho rimwe. Hanyuma igikomere kirakomeza, numva ndababaye, n'ubundi numva ndavuga ngo birashoboka ko wamugani ko Ikinyendaro atari ikinyamugisha, birashoboka ko wamugani ko Ikinyendaro nta gaciro gifite. Nyuma yaho nibwo naje guhura na data wacu w'abavindimwe na papa. Ndamubaza se papa yaba akiriho, arambwira ati, abanza kumbeshya guhita bimbwira biramunanira. Arambwira ati papa wawe ari ahantu ku mupaka, afite imbunda ya rutura ku buryo umuntu uzaza kumusimbura aba mu mahanga. Urumva yarambeshyaga nk'umwana. Numva ko nyine ntegereje ko azaza, ariko nyuma baza kumbwiza ukuri, barambwira bati ntakiriho, papa wawe ntabwo agihari. Noneho ububabare burikuba, ndushirizaho kubabara, ariko muri uko kubabara mu by'ukuri nta muntu nabyerekaga, nta muntu nabibwiraga. Ariyo mpamvu burya ikintu cyaheze mu mutima ntugisohore, byanze bikunze kigutera ingaruka. Ubwo amateka ya papa abarangiriye aho, mbamenye ko atagihari, mba numvise yuko ntazongera no kumubona. Burya igihe yazaga ari wo munsi nyine wo kundeba no kunsezeraho. Hanyuma ubuzima burakomeza. Ikindi gikomere naje kugira rero ni cya mama umbyara. Mama umbyara yanteye igikomere cya kindi mu buzima, iyo mbitekereje agahinda kaba kenshi. Mama yari yarasigaye i Burundi, urumva niho yari yarashatse umugabo w'umurundi. Hanyuma ntabwo nzi ibyo bapfuye, ariko baratandukana. Mama biba ngombwa ko aza mu Rwanda, azazanye abandi bana babiri. Ahageze aho kwa nyogokuru twabaga, aravuga ati rero mama wanyu yaje, birasaba yuko mugenda mukabana mu nzu imwe, mukamenyerana nk'umubyeyi. Mama icyo gihe nawe ntabwo wari umuzi? Kumumenya nyine ni mu mateka, ni mu mateka ko ntabwo twabanye cyane, ntabwo twabanye. Uwo nabanye nawe ni nyogokuru wanjye na sogokuru, nibo nzi, nibo nitaga mama, nibo nitaga papa. Hanyuma rero igihe kiragera, twe twari twaramaze kugera mu Rwanda, 96 nawe araza, aza mu Rwanda, ariko aza afite ikibazo, yaranduye ubwandu bwa virusi itera sida. Araza, yego, araza. Amaze kuhagera, urumva nyogokuru avuga ati mugende mubane na mama wanyu, nibura mubashe kumva urukundo rw'umubyeyi. Igihe mumaze mutabana nawe, mugende mubane nawe yishime ko abanye n'abana be bose uko ari 4. Ubwo urumva hari uwo musaza wanjye n'abandi 2 b'abakobwa. Mama araza, turabana mu nzu, ariko hatarashira igihe aza ngo aho ngaho yabaga i Burundi abana n'umugabo, nubwo umugabo yamwangiraga yuko ashobora kuza kutureba, ngo yakoreraga amafaranga. Ni amateka numvise, nabwo niwe wayambwiye, ngo akohereza mu rugo iwabo ngo babashe kugura inka. Ngo akavuga ati byanze bikunze ntabwo uyu mugabo wenda hari ibishobora guhinduka, ariko ni nizigama cyangwa nkagira icyo niteganyiriza, bizamfasha mugenzi aba ntakibana nawe. Hanyuma rumva igihe cyo gutaha, hari inka nyinshi zagiye zigwa mu nzira kubera inzara, kubera inyota. Ageze mu Rwanda, ubwo niwe wabimbwiraga, ngo ababajije bamubwira ko nta nka yiwe n'imwe hari zaguye mu nzira. Arangije abibwira umudamu bari baturanye, aramubwira ati
ndumva mfite umubabaro nari nzi yuko nje mfite ikintu nsanze kizatuma ntunga abana. Umudamu aramubwira ati reka ati byawe bigomba kugaruzwa, ngwino tugende nkujyana ahantu bagusengere. Nk'uko uyu munsi hari abantu bashaka kukubwira ngo tukujyana ahantu bagiye kugusengera ko utazi ngo ni hehe, ni basenga gute, bigenda gute. Nibwo yari akigera mu Rwanda, barangije baragenda kumva abantu bamujyanye mu bantu bitwa abarungi. Baragenda akimara kugerayo bamusaba imfura. Abarungi ni abantu ki? Abarungi ni abantu bakorana n'imyuka mibi, bamubita abarungi, babita bashwekuru, babita amazina menshi. Ni abantu bo bagaragaza yuko bariho basenga ariko bakorana n'imyuka mibi, bakorana n'imbaraga mbi z'abadayimoni. Navuga ko ari abarozi, reka mbivuge gutyo ko ari abarozi. Baramubwira bati dukeneye imfura yawe. Kumbe ubwo umuntu wajyagayo wese bamwakaga imfura. Akigerayo rero kugira ngo abyumve neza bamubwira yuko basenze bakerekwa imfura ye barayiroze. Iyo mfura yakaba ari iki? Bavuga yuko ndi umwana w'umukobwa, burya abadayimoni bararondora kandi nzapfa ntabyaye. Bamubwira ibintu byinshi. Arangije araza arambwira, yavugaga ikirundi, arambwira ati yego shaminyone, hari hano nagiye gusengera barafise Imana, bavuga Imana vraiment, avuga ikirundi cyinshi cyane. Arambwira tuzaze tujyane bagusengere. Ndamubwira nti rero idini itari katolike ntabwo nteze kuzayijyamo, nari umukatolike wa wundi w'umwimerere. Ndamubwira nti idini niba ari mu kiliziya i Remera umbwire tujyaneyo, ariko niba atari mu kiliziya ntaho najya. Uwo mwanya uwo mudamu wamujyanye yabaraje aramubwira ati minyone yavyanse, yanse ko tujana. Ndaramubwira ati mureke azaza tumva atabona. Mba ndasimbutse mbibwira nyogokuru kuko niwe nisanzuragaho cyane. Bo bari bamutumye ko aza kugufata kujyane. Yakanjyanayo akajya kumurika, akamurikira abo badayimoni. Muri make nka BigTown. Mu magambo nuko bigi kugenda nka BigTown. Batambaga abana b'imfura bakanyica. Ariko we ntibabimusobanurira kuko baza kumubwira ko ari ukunyica ntibari kubyemera. Bamubwiraga yuko ari ukunjyana bakansengera gusa. Ndasimbuka nagenda mbibwira umukecuru, ndamubwira nti nanamwitaga Fayina kuko imbaraga zo kumwita mama ntago zanshobokeraga. Ndamubwira ni Fayina yambwiye ngo nanjyana ahantu bansengere ngo barandoze. Nyogokuru n'imfura cyane arambwira ati mwana wanjye hano atari muri gatolike ntuzajyeyo, ayo madini y'inzaduka ntuzajyeyo. Ndabyanga. Njyanze ubwo mama yari yagiyeyo, arangije ninjoro aje aza bamuhaye amavuta yo kunsiga. Kugeza uyu munsi ndasenga ndi umukristo, ariko umuntu yagiye kunsiga amavuta ntago simbyemera kuko ni ibintu byankukiyemo, kuko ntago byigeze bingirira umumaro. Bigeze ninjoro ngiye kumva numva ari haransiga amavuta, numva ari haransiga umubiri, ndakanguka ndabonje namuga nti Fayina urankorera ibiki, kuko umva sinamwitaga mama. Ndamuga nturankorera ibiki. Arangije arambwira ngo yashango ndiko ndagusengera. Ariko numva ubwoba buranyishe, numva umusatsi unyorosotseho, numva ngize ubwoba mu mutima. Icyo gihe ufite imyaka ingahe? Nari mu myaka nka 12. Nari ndi mu myaka 12. Hanyuma arangije mu gitondo nzinduka kare uwo mudamu baraje ko babyukaga bajyayo. Na hantu mu Ruturusi niho aba barungi babaga hari Remera, hantu bita mu Ruturusi. Nimbivuga abantu bankurikiye baraza kubyumva kuko barabizi neza. Barangije araza aramubwira ati gahunda wayikoze se? Ndati cyane nayikoze. Ati mureke mwihorere. Mba ndagiye mbibwiye nyogokuru. Ndamubwira nti mama yaraye ansiga ntazi ibyo ansiga numva avuga amagambo. Ntarangije arambwira ngo yarari hansengera. Nyogokuru arambwira ati mwana wanjye izere Yezu, izere wishikamize ku Mana na Bikira Mariya Nyirimpuhwe, humura nta kintu uzaba. Ndongera ndataha, mama avuye aho ngaho muri abo barungi gusengerayo aragaruka. Ninjoro
ndibwa mu nda harandya ndagaragurika mvuza induru. Arangije mu gitondo arambwira ati rero kuko yari yaramaze kunyereka famiye yo kwa papa, yari yaramaze kubanyereka yarampuje nabo, arambwira atakira ngo uhereze itike ujye Kimihurura kwa nyogosenge bakuvuze. Ati kuko sinzi ikibazo ufite. Ndatega ndagenda nkigera Kimihurura kwa masenge, nyuma y'iminsi 2 nari natangiye gukama amaraso hano hose hatukura, indira tangirira byimba. Banjyana kwa muganga hariya kuri Carrefour Rwandex, bangejejeho bampimye basanga nta maraso na make mfite. Basanga mbese meze nk'umuntu maze igihe utarya, meze nk'umuntu warwaye warembye imyaka n'imyaka. Buriya Satani ni umugome. Barangije bagiye kumpima inda yabyimbye, babona ngo ni ikibyimba kirimo cyavuye mu rubavu rumwe kigera mu rundi rubavu. Baravuga bati rero iki kibyimba nta kindi ni ukukibaga. Kandi nta maraso afite. Baravuga ati mugende mu muhate ibintu by'ibinyomoro, mu muhereze ibintu bigarura amaraso kugira ngo tuzabashe kumubaga. Ubwo bo bumvaga ko ari uburwayi busanzwe. Birangije nsubira kwa masenge, numva ko ari uburwayi nyine narwaye bisanzwe. Hashize iminsi 2 bakinshakira ibyo binyomoro, bakinshakira ibintu bingarurira amaraso, mama nsanga Kimihurura. Aragaruka araza kuhandeba. Urumva nari ndyamye nta maraso nari mfite, sinabashaga no kuba nagenda. Nanone arongera nkuraho. Ankozeho ambaza none mwana wanje meze gute, urakomeye? Kumbe bamuhaye andi mavuta yo kunsiga. Arangije arataha. Atashye iryo joro ntangira kumva amajwi ampamagara. Minyone taha, Minyone taha, Minyone taha, Minyone sanga mama wawe, Minyone sanga mama wawe. Mu gitondo mbwira masenge ntindatashye. Ate se kutashye kandi tuguhereza imiti tumugarura amaraso, turiho tugushakira ibigarura amaraso kugira ngo bazajye kukubaga. Ndamubwira ntindatashye, niba ngombwa nzagaruka. Abwira data wacu ati muherekeze. Aramperekeza ngeze aho mama yari atuye, nsanga ntawe uhari, nsanga yasubiye gusengera muri babarungi. Ndamubwira nti dukomeze tujye kwa nyogokuru mbe ndyamye. Turakomeza twicara muri saro h'iminota mike, uwo data wacu aritahira. Nontoge ninjira mu cyumba nk'umuntu ugiye kuryama kuruhuka. Ku manywa y'ihangu saa 6. Nkigera mu cyumba mpasanga umwijima utabaho. Mpasanga umwijima kwa kundi hahandi hamwe habatabona ukagenda ushakisha. Ushakisha ugendesheje umutima. Noneho nibaza impamvu ku manywa y'ihangu icyumba kitabona kandi idirishya rikinguye. Uwo mwanya ngiye ko mbona ikintu cy'igikecuru kije n'uburakari n'umujinya kinkubita urushyi. Uwo mwanya mvuza induru nikubita hasi. Ni ukuvuga ngo mperuka mbona icyo gikecuru gusa. Ibyakurikiyeho naje kubibwirwa nyuma maze gukira. Kumvuga nkimara kubona icyo gikecuru nahise nsara. Mbo musazi mu myaka 12. Umusazi nyamusazi. Umusazi wirukanka ku musozi bagatangira bakazirika. Mbo musazi barazirika. Ubwo ndavuga ibyo bambwiye ko giye simbizi. Urumva nahise mbura ubwenge mpinduka umusazi. Mu makuru bambwiye abandwaje ababanye nanjye ngo hazaga abadayimoni bavuga. Hakazi dayimoni ry'umugabo, hakazi dayimoni ry'umukecuru, hakazi ry'umusore, hakazi ry'umukobwa. Ngo bakavuga ngo washyaro bankubita cyane kubikuta. Naracitse ibiseba ahantu hose. Ngo washyano ngo wari waraducitse ngo wibwira ko uzaduri nta hantu waducikira. Ngo turagukeneye ngo tugutangeho igitambo. Ngo turagukeneye nta hantu uzaducikira. Mbese ngo amagambo menshi. Kandi uko aba badayimoni bavuga ariko nkubitwa. Ariko nahindutse ibisebe. Ninde wagukubitaga? Nabo badayimoni bari muri iki. Urumva n'abadayimoni abarungi bari bohereje. Urumva ya mavuta bamuhaga yaraye imbaraga zabo. Imbaraga zabo zikurura connection y'uwo muntu kugira ngo babashe kumushyikira. Ayo mavuta niyo yakoze umuti niyo yankuruye. Noneho connection noneho tubasha guhura neza.
babasha kunyoherereza ya myuka mibi yabo. Ngo namaze igihe kinini ndi umusazi. Igihe cy'imyaka ingahe? Ndibaza ko nta myaka, ashobora kuba ari nk'amezi. Ntabwo nibuka uko angana, kuko nagiraga igihe bakazana nk'ibiryo, bazana ibiryo bibwira ngo nigiye bariho bagaburira, baba dayimoni abarungi bohereje, akaba aribo barya bya biryo. Inzara iragenda iranyica muri icyo gihe cyose. Ngo barangiza bakajya bavuga ngo mwari muzi yuko muri mugaburira ishyano ryanyu, ngo turashaka kapfa nabi, ngo icyo tumukeneho ni igitambo cy'urupfu. Bagahamagara abantu basenga, bakagira gute, abasenga bose bakazaho, ku buryo abo badayimoni b'abarungi bazaga wowe bakakurondora. Ibyo uvuye gukora bakakurondora banyuze muri jye. Bari bafite imbaraga. Mba umusazi ku musozi. Igihe kimwe baza kunjyana kuri uyu mupadiri nyakwigendera bita Padiri Obardi, ngo ansengere. Aransengera, hari amazi bajya batanga ngo y'umugisha, aravuga ati ntuzajya kwinjira mu nzu, ujye ugenda unyanyagiza uhamagara amaraso ya Yesu, ntuyabifate nk'amazi ahubwo yafate nk'amaraso ya Yesu. Mama wacu niwe twabanaga, niwe wandwaje, yarakoze, Imana imuhe umugisha. Abadayimoni bambamo, abasenga bagasenga bakagira gute, ariko mu gihe nyacyo Imana yashyizeho nza gukira. Mu gukira ngo twari twicaye hanze banziritse, kuko ntago bashoboraga kunshyira aha ngaha batanziritse, banziritse amaguru n'amaboko, bakeneye ko nibura mfata akayaga ko hanze. Bicaye hanze munsi y'igiti, ngo agiye kubona abona Serwakira iraje. Serwakira ngo iza yiruka wa muyaga mwinshi. Ngo bagiye ko nababona ngo ndatitiye amaguru n'amaboko, ngo ibintu bivugije induru birasakuje, kwa kundi n'ubundi byajyaga bivuga. Ngo birangije ngo biravuga ngo ngo turagiye ngo irishyano ntituzarishobora. Ngo uriya mugabo wo hejuru ararikunda. Ubwo bavugaga Imana Data twese uri mu ijuru. Ngo uriya mugabo uri hejuru ararikunda, ngo ntago duteze kuzarishobora. Abadayimoni bamvamo gutyo. Nshimira Imana yuko yandokoye. Ariko urumva nahise ngumana igikomere. Ndavuga ku bikomere, ku gikomere umuntu aba afite. Igikomere kiragenda noneho mariye gukirira. Muri quartier natambuka bakanjyanira n'inzara. Muri quartier nagira aho njya bakavuga ati barafite abadayimoni, nta wizeraga ko nakize. Bumvaga ko mfite abadayimoni, bakambuza gukina n'abana babo, bakavuga ati afite abadayimoni b'abarungi. Nimumwegere. Urabyumva? Ni igikomere kigeretse kuri bya bindi by'imivukire. Ni igikomere noneho cyongeraho cyuko umuntu atakureze, yarakubyaye arajugunya nk'ujugunya umwanda. Nta rukundo yaragufitiye, nta mpuhwe yaragufitiye, nta mbabazi. Agahinda kaba kose. Ndababara ku buryo nahise mfata icyemezo, numva ko nta muntu nkunda. Umutima wanjye udesida ko mu buzima bwanjye nta rukundo, niba mama wantwaye mu nda amezi 9 adashobora kungira impuhwe n'imbabazi, numva ko nta nundi muntu ushobora kungirira imbabazi, numva ko nta wundi muntu ushobora kumbabarira, numva ko nta wundi muntu ushobora kunkunda. Muri iyo minsi nawe ntago yamaze igihe, yahise apfa. Ariko yarinze apfa ntawe ndamubabarira, kuko yaraduhamagaye ansaba imbabazi, aravuga ati igihe byo mu Rwanda ntabyo narinzi, nagiye nzi ko ari ugusenga, nagiye nzi yuko ari abantu bagiye kunsengera, ariko giye bakabimbwira nkumva. Havuga nti n'ubundi inyuma yaje kubigusobanurira. Yarabinsobanuye, ari mu marembera yo gupfa. Aratwicaza dusaba imbabazi, nanjye ansaba imbabazi. Arambwira ati mbabarira, ntabwo narinzi ko ibintu nkabira bishobora kukubaho. Je nagiye bambwira ko ari ugusenga, sinarinzi yuko ari ibintu nkabiriye. Ariko kubera umutima nari mfite, numva ntamukunze, numva ko kuko nawe atankunda, kumubwira ngo ndakubabariye byarananiye. Arinda yitahira. Ubwo urwo ni rwo rugendo rwanjye muri iyo myaka. Mpura n'icyo gikomere cyo kuba umusazi, mpura n'igikomere cyo kurwara abadayimoni, mpura n'igikomere cyo kutamenya ababyeyi, mpura n'igikomere cyo kutarerwa nabo. Numva ku isi yose nta muntu nkunda, ku buryo niyo umuntu yagiraga ikintu ankoreye, nibaza ko no mu banderaga narababangamiye cyane. Rwagihuta, reka
dusoreze ahangaho story uraza kumenya ukuntu we finalizinga ariko tuze gukomeza none part 2 tuzaza kwikora turebe ukuntu twayisozamo story ubabwire n'abantu impamvu yatumye uyu munsi uvuga ngo ndashaka isi yose imenye iyi nkuru ukuntu nakuze kuno nabayeho. Yego impamvu yatumye mfata uno mwanzuro wo jewe ko bwanjye ntago nari kubikora kuko mu by'ukuri ni ibintu bisebeje kuvuga ngo uri Ikinyendaro urabona uko ngana ndi mukuru mfite abana 3 mfite umugabo ndubatse ntago ari ikintu cyoroshye ariko ndumva mu kiganiro kindi gikurikiye nzababwira impamvu nafashe uno mwanzuro wo kubivuga abankurikiye baba bari mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se bari hanze yacyo ndibaza ko buri muntu wese unkurikiye yaba umusore yaba umukobwa nibaza ko hari abandi dusangiye ubwo buzima hari abo dusangiye ubwo buzima hari abafite ibyo bikomere benshi ubu ngubu bagiye no kwiyahuza ibiyobyabwenge kubera umubabaro bafite hari abataza ababyeyi babo kugeza uyu munsi aho bakomoka bibaza icyo bari cyo bikabashobera nagira ngo mbwira abankurikiye ibikomere baro batera abana babyara Imana izabibabaza cyo ni kimwe umusore unkurikiye cyangwa umukobwa unkurikiye niba hari umusore uriho unyumva akaba ari hakundana n'umukobwa akaba yumva yuko urukunda mukunda atari urwo kuzamushyira mu rugo ngo babane jewe uyu munsi umugabo mfite nagiye kumushaka cyangwa yagiye kunshaka twemeranyijwe kuzabyara kugeza uyu munsi nibaza ko ntabwo nzi niba nabo iyo bariho bakundana urwo rukundo rwabo iyo ntega ariyo kuvuga ngo abana tuzabyarage nawe tuzabafatanya kubarera nubwo hazi ibintu bikomeye hazi ibibazo nubwo hazi ubukene hakaza intambara ariko iyo muri mu rukundo mwemeje kurera abana murafatanya ndagira ngo mbwire abantu bankurikiye nibisubireho urubyiruko rw'iki gihe runkurikiye nirwisubireho kuko abasore baro baratera amada hanze ahangaha bakagera ahantu bakihakana abana bakavuga ngo uwo mwana si uwanjye umwana akabura aho abarizwa umwana akabura uwo yita papa akarinda akura atazi uwamubyaye kandi nyamara uwamubyaye arahari bagarukira aho ngaho bariho baratera ibikomere kuko niba igikomere ngifite kugeza mu myaka mfite uyu munsi hafi 40 hafi ingahe igeze aho ngaho ni ukuvuga ngo ni ibintu biva hasi ni igikomere gihera hasi nkasaba abakobwa bankurikiye yaba ari uri mu Rwanda cyangwa ari mu mahanga anyemerere urukundo rudafite intega ruhagarike urukundo ruzatuma ajya kuryamana n'umuhungu yamara kumutera inda umwana akazakurana ibikomere nk'ibyo nakuranye babihagarikira aho ngaho bagarukiraho kuko bariho barakuza ibikomere mu mitima y'abana baro bavuka uyu munsi bariho barakuza uburakari cyangwa se ubugome bariho barabyara abana b'ibiyobyabwenge babajura badafite urukundo ndagira ngo banyemerere banyumve kuko tuzakomeza n'ibindi kuko ubuzima uko umuntu agenda bubamo afite ibikomere nta kintu na kimwe ushobora kuba ufite amahirwe warabonye umugabo ndatanga ubutumwa kuri abo ukaba warabonye umugabo akagukunda akakwitaho ukaba ufite abana bakagushimisha wabona abana batambagira wagira icyo ubona ukabazanira ariko ukaba ugifite cya gikomere cy'uko wavutse uri Ikinyendaro nagira ngo nguhereze nkubwira ngo mpumuriza ngo uhumurize unkurikiye wese nabishobora dushobora kuvugana tukaganira tugahumurizanya hari n'abatazakurikirana ko hari abadafite ntuze gukurikirana YouTube ariko dufite kubashaka abo bantu dufite kubashaka uko bafite ibikomere agize ubukene agize uko yavutse agize imibereho mibi dufite kubashaka tukabahumuriza nabo bakatubwira ibyababayeho bakampumuriza nanjye nkabahumuriza ndumva dusoza rero ari cyo kintu navuga aribwo butumwa nababwira kuri gahunda yo guhumurizana hari contact uri butange ego no problem nta kibazo 078 078 62 081 43 hakaba n'iyindi mfite ebyiri 078 34 79
774 cyane cyane nihe abantu bakoresha cyane cyane hariyo nkoresha kuri WhatsApp ya niyo sawa yego 078 62 0 81 43 niyo nkoresha kuri WhatsApp. Okay. Murakoze cyane kuba urimo kurikirana BigTown TV turi kumwe na Minyoni Rwagihuta. Yatuganije byinshi birubaka ariko na amateka maremare yaciyemo kuwabyumvishe uwari we wese yababaye cyangwa hari ukuntu yese atekereza uko ariko kose ubuzima buracyakomeza inago yese cika intege uyu munsi ni umumama afite abana 3 afite umugabo abayeho neza. So ubuzima nuko nguko mu buzima nuko nguko kubashaka guhumuriza cyangwa akabahumuriza bitewe n'inzira yaciyemo afite experience ibintu byinshi bitandukanye. Nimero za telefoni yazitanze. Iyi ngiyi ni BigTown TV. I go by the name back T. Kubarimo gukurikirana BigTown TV aho ari hose kwisi namwe reka tubabwire ngo murakoze cyane. Until next time, ciao ciao.